ugasanga mu byukuri urimo uramubwira ibintu wakuye kwa naka nubwo byari byiza wabikopeye nkunda kubibwira abadamu ko gukopera atari ugukoporora no kuvuga nakopeye ariko nsa n'uwakoporoye rwose ndabiterura uko byakabaye kwa kanaka mbizana iwanjye ntabwo bishobora gukora no kuvuga tugomba kwimenya ukavuga ibi bintu ngiye gukopera byaba biri mu fitting neza mu rugo rwanjye